amahoro n'imigisha kuri mwese duhuriye muri iki kiganiro cy'ibyasohotse mu nyamakuru. Ikiganiro cyo kuri uyu wa kabiri ni tariki 9 Mutarama mwaka 2024. Ndizera ko mukomeje kugira ibihe byiza. Hamaze gutahurwa imwe muri PS zateraga impanuka y'indege Boeing 737 Max zamaze abantu mu mitsi yashize. Ibinyamakuru cyo ku mugabane w'u Burayi cyasamiye hejuru y'inkuru kivuga ko ari igisubizo cyiza kuba koreshaga izi ndege zo mu bwoko bwa Boeing zagiye zitana abantu habari ku mugabane wa Afrika ndetse n'ahandi. Turaza kubisanga muri iki kiganiro. Nyirutungane Papa Francisco ku munsi w'ejo wo kuwa mbere yakiriye abahagarariye ibihugu byabo i Vatican. Baganiriye iki? Imbwirwaruhame yabagejejeho yari kubiyemo iki? Uraza kubisanga muri iki kiganiro kuko ibinyamakuru bya byanditse. Munyemere ariko duhere ku gice cya mbere cy'ibyaranze umunsi mu mateka. Ibigano nk'ibi bisanga ku mbuga nkoranyambaga za PACIS TV, PACIS TV Catholic Church Rwanda. Ndashimira Jean-Pierre na Liliane bari kumfasha kugyanga ikiganiro kigende neza. Muri kumwe na Maurice Bisengimana. Ndashimira abadukurikira bicaye rwose batuje bavuga ati turabakurikira bari kuri YouTube channel, habari kuri Facebook ndetse n'ahandi. Mwese tubashimire cyane, habara bari mu mujyi wa Kigali ndetse n'ahandi, harabari dukurikira mu gitondo ndetse na nimugoroba. Mwese tubifurize komeza kugira ibi byiza, tubifurize birumvikana kugira intangiriro nziza z'umwaka. Reka duhere ku byaranze umunsi mu mateka. Ahanini tureba amatariki makuru makuru y'ingenzi yaranze uyu munsi, ingingo nyamukuru z'ingenzi zaranze uyu munsi, ariko birumvikana ko duhera muri kiriza gatulika. Reka duhere mu kinyejana cya 12, turi ku itariki ya 9 z'ukwezi kwa mbere mwaka 2023. Dusubira inyuma mu kinyejana cya 12 ku itariki 9 z'ukwezi kwa mbere umwaka 2024. Kuri no tariki turasanga ishyirwa hagaragara ry'inyandiko biri pontificale yitwa Milites Templi. Milites Templi iyo bageranya ko ariyo yaba ari kuveritire yayo, uko iyo byabindi abo bita ngo ni cover cyangwa se kuveritire umvikana cyangwa igifuniko cy'inyuma cyangwa se iyo nyandiko yindi isesenguye mu buryo bugezweho. Milites Templi ni biri pontificale, ni inyandiko papa bandika inyandiko nyinshi cyane dukunda kubigarukaho. Izoro muzo bandika ni biri pontificale, ariko bandika exhortation apostolique, bandika inyici zitandukanye, bandika inyandiko nyinshi zitandukanye bitewe n'ubutumwa bashaka gutanga. Reka twigarukire rero kuri Milites Templi. Milites Templi ubundi bivuga ingabo z'ingoro cyangwa se les soldats du temple mu gifaransa niko babyita. Ni inyandiko yashyizwe ahagaragara na Papa Celestine wa kabiri ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa mbere mwaka 2024. Kubera iki inyandiko yiswe soldats du temple cyangwa se abasirikari b'ingoro ntagatifu? N'inyandiko yasabaga abatuye isi bose mbere na mbere, yandikiwe abihaye Imana guhera ku basasaridoti, abepiskopi n'abandi, kugerageza kurengera uyu mutwe witwaga Ordre du Temple no kuwuha ibyo ukeneye byose. Iyo nyandiko kandi ingengo ya kabiri yagarukagaho kwari ugusaba noneho n'abakristu muri rusange gutanga inkunga yabo no gushyigikira iyi Ordre du Temple. Ikindi uyu mutwe wa Ordre du Temple na wemeye kwegeranya amaturo mu duce wemeraga gukorerwamo, niyo twaba ari uduce ukoreramo ariko tutayoboka ku buryo bwuzuye papa. Reka nsobanure icyo kintu. Papa icyo gihe wasohoye inyandiko wa cyangwa se zagaragara iyo Ordre Milites Templi ni Papa Celestine wa kabiri, ariko icyo gihe hariho les états pontificaux, hariho leta za papa, ariko ntago ariho ubuyobozi bwa papa bwageraga honyine. Oya, bwageraga n'ahandi hirya no hino ku mugabane w'u Burayi. Ryari ryo dini ryonyine riri ku isi kizagatuka, ryari dini riri ryonyine ku isi. Aho rero abekomagoma birumvikana cyane cyane aha turavuga cyane mu rasazo bwa hagati no ku mugabane w'u Burayi, kuko Amerika ritari yavumburwa, Aziya naho hari ibice bitari byageramo ubukristo, ahari hari ubukristo cyane n'ubufaransa n'ubwongereza, mbese n'ubwami butagatifu bw'uburomani bwo turaza no kubugarukaho. Sacrum Romanum Imperium nk'uko bayitaga. Iyi Milites Templi rero yashyizwe agaragara na Papa Celestine wa kabiri asaba abatuye isi bose gushyigikira uyu mutwe.
twagiye tubona ko ari wo mutwe Ordre des Templiers nuza kujya muri Google uza gusanga kwandikamo Ordre des Templiers uraza ko nabantu bafite ibishura by'umweru bambaye ibyuma bibakingira mu mutwe bafite ingabo ariko ikiraza kubabwira ni umusaraba utukura ari nawo turi kubona kurenyekera amashusho ura musaraba utukura wabaguri mu gatuza ariko abaguri no mu mugongo bambaye igishura bitwaje inkota n'ingabo twabonye ishingwa ry'uwo mutwe ahanini kubera ko wagombaga kurinda abakristu abaturutse ku mugande w'u Burayi bajyaga mu ngendo nyobokamana i Yerusalemu uwo mutwe kandi washinzwe nyuma yaho idini ya Isilamu rivukiye naryo rikomeza kubuza amayira no kwigarurira ubutaka butagatifu Yesu Kristo yabayeho n'intumwa ze ikindi kandi kurengera umutekano byana kurengera umutekano ntago byakorerwaga Yerusalemu gusa ahubwo byakorerwaga n'ahandi cyane cyane ko muri mu mayira yaturukaga cyane cyane mu majyaruguru y'u Burayi bakamanuka mu nyanja ya Mediterane bagafata amato abanyuza kubirwa bya Crete bakamanuka bajya i Yerusalemu abatungukiraga mu mijyi nk'ubungubu yitwa Haifa n'ahandi cyangwa se Tel Aviv ayo izo nzira zose rero zabaga zirimo ibibazo akenshi rabajyaga muri izo ngendo nyobokamana barindwaga n'uyu mutwe kutera inkunga kandi byasobanuraga kuha abasirikari abo basirikari babaga ari abana b'abasore bakiri imanzi b'imyaka 18 cyangwa se 16 nibo bemererwaga kujya muri uwo mutwe kandi bakawubamo bakemera ko ari umutwe ugandukira papa bakemera gukurikiza amategeko yayo no kumvira papa muri byose iyi nyandiko rero Militis Templi yashyizwe agaragara uyu munsi yuzuzanya n'izindi biri pontifical yindi nanone nayo yashyizwe agaragara na Papa Celestine wa kabiri nayo yavugaga ku gushyigikira umutwe wa Ordre des Templiers iyo ni yitwa Omne Datum Optimum iyo kaba yarashyizwe agaragara mu mwaka w'1939 indi nanone indi biri pontifikare ya gatatu nayo yasabaga abanyaburayi bose gushyigikira uwo mutwe niyo yashyizwe mu mwaka w'1945 ariko kuko uyu mupapa uyu papa Celestine wa kabiri yitabye imana mu mwaka w'1939 mumbabarire iyi Omne Datum Optimum yashyizwe agaragara mu mwaka w'1939 uyu ya kabiri iyo yindi yitwa Militia Dei cyangwa singabo za nyagasani Milice du Seigneur cyangwa se Militia Dei yashyizwe agaragara mu mwaka w'1945 ariko ntago ari uyu Papa Celestine wa kabiri wayishyizeho kuko we yari yaritabye imana ahubwo yashyizweho no muzungura ari Papa Lucius wa kabiri iyi rero kopi yayo niyo turi kubona kunyakira amashusho ikaba ari imwe mu nyandiko zishaje cyane ziriho ikaba kopi yayo iri mu bubiko bw'inyandiko zibanga za Vatican iyo kandi ikaba ariyo inakomeza kugarukaho kuko ni iyo wiga cyangwa se usesengura amateka uwo mutwe wa Ordre des Templiers ntushobora kunyura ku ruhande izi biri pontificale eshatu tuvuze zose harimo ni yasohotse yashyizwe agaragara uyu munsi mu mwaka w'1944 turi mu gice cya mbere cy'ibyaranze umutsi mu mateka reka none ariko dukomeze none tujye mu buzima bw'abapapa turi ku itariki ya 9 z'ukwezi kwa mbere mu mwaka turi ku itariki ya 9 z'ukwezi kwa mbere mu kinyejana cya 16 mwaka w'1522 kuri no tariki turasanga itorwa rya Papa Adriane wa gatandatu Papa Adriane wa gatandatu akaba ubundi amazina ye yari Adrian Forison Boyens yavukiye mu bwami bwa Utrecht mu majyaruguru y'u Burayi turaza kwasobanura ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa gatatu mwaka w'1459 akaba yaravukiye mu bwami bwa Utrecht ubungubu na gace gashakirwa mu Buholandi ariko ukajya kwegera ububirigi n'ubundi ariko turabizi ububirigi n'ubuholande byari igihugu kimwe byatandukanye vuba hanga mwaka w'1830 ahubwo niwe mupapa ni umupapa none wavu icyo gihe rero bayitaga principote yakaba yari principote ya Utrecht kaba yari iherereye mu bwami butagatifu bw'abaromani Sacrum Romanum Imperium ubu bwami butagatifu bw'abaromani abadage banita
reci ya mbere y'Abadage ikaba cyari gice kinini kibumbye ibugu by'Ubudage busuko ko bungana ubu ngubu hari gice cy'ubuhora gice cya Polonye dusuye mu burasirazuba none ukuzuga komeza ugafata ibindi bihugu cyane cyane byo mu majyaruguru burayi ukagera neza ku rugabano rw'Ubufaransa yimitswe rero kuri no tariki kaba Papa Adrian wa gatandatu numu Papa 2018 nk'umusimbura Petro mutagatifu ku ntebe nkuru ya Kiliziya yimitswe rero ku itariki ya 31 kwa 8 muri mwaka w'icumi 1522 yitaba Imana ku itariki ya 14 kwa 9 mu mwaka w'icumi 1523 amaze ku ntebe nkuru ya Kiliziya umwaka umwe amezi 8 n'iminsi 5 yatowe azungura Papa Leo wa 10 na azungurwa na Papa Kirimeni wa 7 niwe mu papa wenyine dukurikije agace yavukiyemo niwe mu papa wenyine uvuka mu cyakwitwa Ubuholandi bw'ubungubu tugende ku ikarita uko bimeze ni Ubuholandi kimwe n'Ubwongereza nibo bifite abapa umupapa umwe umwe uvuka muri ibyo bihugu mu gihe bihugu nk'Ubufaransa bufite benshi barenzeho niwe mu papa wa nyuma rero wavukaga mu Budage mbere yuko Papa Benedigito wa 16 atorwa muri 2005 niwe mu papa waherukaga waturukaga mu gice cyabirizwamo bwa bwami butagatifu bw'Ubudage cyangwa se Romanum Sacrum Romanum Imperium ni na mu papa waherukaga atari umutaliyani waherukaga gutorwa guhera mwaka w'igihumbi 1522 niwe mu papa utari umutaliyani watowe undi uzatorwa atari umutaliyani bizasaba imyaka 455 kugira ngo atorwe undi mu papa utari umutaliyani ni Papa Yohani Paulo wa kabiri vubanga mwaka w'igihumbi 1978 uyu mupapa rero tubona ko kwako yavukiye burumvikana mu gice cy'abarizwa mu Bubirigi cyangwa se Ubuholandi mu ngobo yigiye muri université ya Rouen nayo ni université ya Kiliziya Gatolika kuko yashinzwe na Papa Martin wa gatanu mu mwaka w'igihumbi 1425 niyo rero yizemo ubundi birumvikana Kiliziya Gatolika yabanje kuba imbarutso y'ubumenyi bwose bwatangwaga ku isi hose iryo ntabanga ririmo n'ubundi yise muri université Université ya Rouen yashinzwe na Papa Martin mu mwaka w'igihumbi 1425 akaba rero yarahize teolojiya ndetse n'amategeko ya Kiliziya n'ukuvuga teolojiya nicyo bita droit canonique ndetse tubona arangije yigishije muri university ibyo turabizi ko abanyeshuri cyane cyane babahanga ariko azamo n'umugisha wa nyagasani birumvikana hanyuma ukigisha aho wigishije bibaho yaje no kuyobora iyo university afite urwego ubu twagereranya n'urwo bita vice chancellor akaba yarabaye vice chancellor w'iya university ya Ruve mu gihugu cy'Ububirigi n'ubu ngubira cyariho tubona habwe isakaramentu ry'ubusasaridoti ku itariki ya 36/6 mu mwaka w'igihumbi 490 akomeza azamuka mu buyobozi bwa Kiliziya ndetse azagutorerwa kuba umwepiskopi wa Tortosa Tortosa ni mu gihugu cya Espagne no yaje gutorerwa kuba umwepiskopi waho turi ku itariki ya 14/11 mwaka w'igihumbi 1516 ndetse ahita ahabwa kuba icyo bita rogra inquisiteur yayoboraga urukiko rwa Kiliziya rutari urunguru ruriho ubu ngubu rwitwaga inquisition akaba yararuyoboraga mu bwami bubiri ubwami bwa Castille n'ubwami bwa Lago bwose buherere mu gihugu cya Espagne turi ku itariki ya mbere kwa 7 mu mwaka w'igihumbi 1517 nibwo uwari umwepiskopi wa Tortosa Musenyeri Adriani yaje gushyirwa mu rwego rw'abakardinali abakardinali pretre ashyizwe muri urwo rwego na papa ashyizwe muri urwo rwego na Papa Leo wa 10 akaba ndetse yarahise amuragiza bazirika aragishwa batagatifu babiri batagatifu Paulo Yohani na Paulo n'ubu ngubu ikiriho neza neza iyi Kiliziya yari iriho mu mwaka w'igihumbi 1517 iyi bazirika ni nayo Papa Leo wa 10 yahise amutorera kugira ngo ayimuyoborere nk'uko dusanzwe tubizi mu rwego rwo kunga ubumwe na Papa tukunda kubigarukaho
kuko na nyiricyo wa kardinali Anoni Kambanda arkipiskopi wa Kigali akaba n'umuyobozi w'ikirenga wa PACIS TV hari bazirika ahagara ari yoborera papa ari nikiriza zifite icyo bita titre kardinalise izi baziri Roma ariyo ayoborera papa mu rwego rwo kunga ubumwe nawe amaze gutorwa nubwo ari umupapa amaze igihe gitoya umwaka usaga amezi makeya n'umupapa yoboye kiriziya mu bihe bikomeye cyane ibihe icyambere nuko ya uyu papa dusubira inyuma papa Leo wa 10 niwe mupapa wayoboye kiriziya mu gihe ruteri nawe yazanaga za nyandiko ze cyangwa se zangengo 95 ariko uyu papa Leo wa 10 yitabye imana hanyuma noneho azungurwa n'uyu papa Adiriyani twabibonye ko yazunguwe na papa Adiriyani uyu papa Leo wa 10 yahuye rero n'ikibazo gikomeye mu miyoborere ya kiriziya kubera ko ibi muri no mitsi ari abantu bitwa abahigi ba views buriya muri iriya mitsi ya ruteri nabyo twari kubyita inkuru ya ruteri yari iri gusakara ku muvuduko w'umuyaga cyane byatumaga rero inkuru zikwirakwira wamenye ko hari umupadiri wavuze gutya twibutsa ariko ko abanyamateka bavuga ko si ruteri wenyine wagerageje kugira ibya nenga kiriziya ahubwo umwihariko wa ruteri nuko yanenze kiriziya kandi akagomeza kubaho kuko abenshi bahitaga bisanga imbere rero rukiko rwa inkizisiyo ibyakurikira twese turabyumva yayoboye rero kiriziya mu gihe amajyaruguru burayi yararimo gukwiramo ibitekerezo bya ruteri twibutse ko ingingo 95 za ruteri yazishyize ahagaragara mwaka w'1521 ikindi gikomeye yarafite nuko nanone mu majyepfo cyangwa se mu burasirazuba naho hari guturuka aba Ottomans baba turike bari bari kugenda bigaruta reka twite aba bayisiramu baba utumaze bari kugenda baturuka mu burasirazuba ibi rero biragaragara ko yarafite ibibazo bikomeye byo kuyobora kiriziya mu giri mu ibyo bibazo haruguru haruwi umwihaye imana wivumbe kuri kiriziya ufite ibyaha ivuga kandi akavuga cyane adashaka no kujya mu biganiro twibutse ko ruteri hari abantu benshi bamugira inama bati ibyo ngebyo ari ko byo ufite ibyo utekereza hari umwe episkopi wawe hari abakardinali hari ubuyobozi bwa kiriziya propaganda fide hari izindi nzego zagufasha arabyanga agaragaza ko naho agihuriye na kiriziya ayo ni yindi ngingo ariko kandi majyepfo n'abayisilamu igihugu kimwe ku kindi bagendaga bigarurira ahari ubwami cyangwa se kiriziya gatolika aho yari ganje ni ibibazo rero bikomeye byaranze ubuyobozi bwe mu gihe kirekire ariko ari papa bimwe mu byo yagiyegeje gushyira gukoresha mvugo y'ubuntu ngo no guhandoringa mu byo yagiye akora nk'umupapa harimo kugerageza gusesengwa ibyecyanye na indulgencia kuko na ruteri yabigarutseho cyane ikindi kandi nuko mu yabashije gushyira hamwe ubwami bw'Ubwongereza ndetse n'ubwami bwa Venise ni mu gihugu cy'Ubutaliyani hanyuma noneho atera umugongo gakeya ubwami bw'Ubufaransa kugira ngo Ubwongereza na Venise bimufashe guhangana n'uwitwa Suleiman wa mbere bamwitaga Suleiman wa mbere Romagnifique cyangwa se umunyagikundira umunyaburanga nawe wari ukomeje gutugiririza ubutaka cyangwa se agace kiza gatulika yari irimo uyu kandi Suleiman Romagnifique akaba yaramaze kwigarura ibirwa bya Rode biherere mu nyanja Mediterane byegameye igihugu cy'Ubufaransa muri rusange uyu papa Adiriyani wa gatandatu ni umwe mu bapapa bayoboye kiriziya mu bihe bikomeye cyane mu bihe bigoye ariko nyine abasha kubyitwaramo gitwari reka dukomeza n'ibindi byaranze umutsi mu mateka reka tuve muri politiki muri kiza gatolika twinjiye muri politike tujye mu majyaruguru washyira uburasarazuba bw'amajyaruguru nanone bwa leta zunze ubumwe za Amerika ku itariki ya 9 z'ukwezi kwa mbere turi mu mwaka w'1788 kuri no tariki nibwo leta ya Connecticut yinjiye mu rugaga rugize leta zunze ubumwe za Amerika leta ya Connecticut
igoye cyane kugera ngo uyibone kuko nimwe muri leta zifite ubuso butoya cyane muri Amerika ikaba ari yaremeje itegeko nshinga rya leta zunze ubumwe z'Amerika ari leta ya gatanu mu yandi magambo iyi leta Connecticut iyo iri ifite ibara ritukura kunyekera amashusho ikaba ari muri za leta 13 zatangije igihugu cy'igihangange cya leta zunze ubumwe z'Amerika ikaba ari yujuje imyaka 235 yinje mu rugaga rugize leta zunze ubumwe z'Amerika ihana imbibi mu burasirazuba na leta ya Rhode Island iyo turaza no kwigarukaho mu majyaruguru yayo hari leta ya Massachusetts mu burengerazuba hari leta ya New York mu majyepfo akaba ibirwa bya Long Island ikaba ifite umurwa mukuru witwa Hartford ariko umujyi utuwe cyane muri leta ya Connecticut ni umujyi witwa Bridgeport ikaba ari leta ifite ubuso bwa kilometero kare 14,559 ni imwe muri leta nkeye muri leta zunze ubumwe za Amerika urwanda ruruta kuko urwanda rujya kuyikuba inshuro ebyiri kuko udukurikiye umuntu usobanutse uzu ubuso bw'igihugu cyacu cy'urwanda bityo ni leta 48 muri leta ntoya inyuma yayo hari leta ebyiri gusa nazo birumvikana ntoya ni leta ya Delaware ndetse ni na leta ya Rhode Island izo leta ari Delaware ariyo leta ntoya muri leta zunze ubumwe za Amerika Rhode Island na leta ya Connecticut izo nizo leta ntoya mu buso igihugu cyacu cy'urwanda kiruta ikaba rero leta 48 mu buso ariko ikaba itaragira abaturage bagera kuri miliyoni enye ahubwo mu baturage b'urwanda urwanda rukaba rwikubye ubu abaturage bagera ku nshuro zigera kuresha tuzirenga kafite abaturage mu ibarura ryakozwe mu mwaka wa 2020 ikafite abaturage bagera kuri miliyoni 3,600,000 abakoloni ba mbere baje binjira muri leta ya Connecticut n'abaturage bo mu gihugu cy'Ubuholandi bari bayoboye n'uwitwa Adrian Block uyu Adrian Block akaba ari umuhanga mu uwo bita le navigateur umuhanga mu kuvumbura uture tandukanye anyuze mu mazi no ku butaka akaba hari mu mwaka wa 1614 ndetse leta ya koloni ya Connecticut izashingwa mu mwaka wa 1630 ariko ntago baje basanga ari umwirare yari ishyamba gusa ahubwo hari hatuyemo abaturage bari bahamaze imyaka isaga 10,000 bahatuye n'abaturage gakondo bo muri leta zunze ubumwe za Amerika ni leta ikize ku bukungu bw'inganda cyane cyane inganda zitunganya ibigendanye n'ikirere rimwe mu ruganda ruhazwi cyane n'ubu ngubu ruri kugaruka mu makuru ni uruganda rwitwa Lockheed Martin Corporation iyi Lockheed Martin Corporation ikaba uruganda rukora ibintu byinshi bitandukanye birimo ibyogajuru rugakora intwaro rugakora ikoranabuhanga rya gisirikare rikora ibintu byinshi bitandukanye urwo ruganda rukaruha afite icyicaro ikindi twababwira nuko iyi leta ifite umwihariko yuko yabayemo abaperezida babiri bayoboye leta zunze ubumwe za Amerika kandi nange kuvuga ngo bafitanye isano ahubwo ni se n'umwana George Herbert W. Bush perezida 41 leta zunze ubumwe za Amerika yakuriye mu gace bita Greenwich kamwe mu gace kagize leta Connecticut muri leta zunze ubumwe za Amerika mu gihe umuhungu we George W. Bush cyangwa se Bush fils perezida 43 wa leta zunze ubumwe za Amerika we yavukiye mu gace kitwa New Haven akaba ari nako ari agace ari karitsi imwe igize leta Connecticut muri leta zunze ubumwe za Amerika tugana ku musozo reka tuve muri Amerika twambuka inyanja Atlantika rwose tugere hano hafi yacu muri Afrika y'Uburasirazuba turi ku itariki ya 9 z'ukwezi kwa mbere mu mwaka wa 2005 reka tujye ahe mu gace kitwa Naivasha mu gihugu cya Kenya kuri no tariki turasanga isinywa ry'amasezerano yitwa Comprehensive Peace Agreement iyi Comprehensive Peace Agreement cyangwa se bakanayita Naivasha Agreement kuko yasinyiwe Naivasha mu gihugu cya Kenya ni amasezerano asinywe n'impande zitandukanye mu gushyira burundu ku iherezo ry'intambara yo muri Sudani intambara kabiri y'abanyagihugu muri Sudani kandi tubanze dusobanura aya mafoto ubanza wambaye karuvati y'umukara kostimu umukara n'ishati y'umweru uwakaba yari vice president
uhereri uhandi rw'uburyo kunyakira amashusho akaba ari vice president w'igihugu cya Sudani cyari kikiri kimwe ariko kizacikamo kabiri twese turabizi akaba yaritwaga Ar Osman Taha akaba yari vice president wa Sudani mu cy'igihugu cyayoborwaga na nyakwigendera Omar Hassan al-Bashir mubane ntaga ni nyakwigendera ahubwo hoze ayobora iki gihugu hanyuma noneho undi ukurikiyeho woniwe Osman Taha asuhuzanya na nyakwigendera John Garang ariwe wayoboraga uwo mutwe wa SPLM waharaniraga ukwigenga kwa Sudan y'Amajyepfo Southern People Liberation Movement ariyo ifite ishami rya gisirikare rya SPLA akabare undi rero uhagati nubwo foto bayikuyeho akaba yari president wa Kenya wagize uruhare muri ayo masezerano uri hagati akabari nyakwigendera president mwayikibaki wayoboraga Kenya muri rusange rero aya masezerano akaba yarashyiraga iherezo ku ntambara yo muri Sudani y'Amajyepfo yabaye igihe kinini iya masezerano ni nayo azatumaho azagena aha masezerano bimvikana barimo za protocols nyinshi harimo icyo bita Machakos protocol hakaza icyo bita protocol on power sharing cyangwa se gusangira ubutegetsi ndetse n'ibindi aya masezerano rero comprehensive peace agreement ni nayo azaherekeza iki gihugu cya Sudani y'Amajyepfo cyari kiri mu kuvuka ariko Sudani yose nyono habeho amatora akamaramaka cyangwa se referendum iyi referendum izaba hagati itariki ya 9 n'ya 15 z'ukwezi kwa mbere umwaka wa 2011 iyo referendum izabivuga iki izabivuga ngo ese Sudani y'Amajyepfo yaba igihugu kigenga cyangwa yakomeza kuba ruguru twese turabizi cyavuyemo nuko benshi batoye ko Sudani y'Amajyepfo yigenga ndetse icyo gihugu gicikamo kabiri nkuko twabivugaga ari nabyo bizageza uzatuma icyo gihugu kigenga ku itariki ya 9 z'ukwezi kwa 7 umwaka wa 2011 akaba rero aya masezerano ari mwe mu ntambwe zatewe cyane bigezwemo uruhare n'igihugu cya Kenya kugira ngo iki gihugu kibone amahoro ariko twese turabizi na nyir'ubutungane Papa Francisco aherutse muri kiriya gihugu kuko twese tubizi ko kugera ku mahoro kugera ku bwigenge bitavuze ko icyo gihugu cyabonetsemo agahenge ni igihugu cya Sudani y'Amajyepfo kirimo noneho intambara aho noneho nabo muri Sudani abahagejeje ku bwigenge icyo gihugu nabo bagiye barwana twagiye tubona Salva Kiir ndetse na Riek Machar bose barwanira ubutegetsi mu zindi ntambara zitandukanye Sudani y'Amajyepfo ifite ibibazo na Sudani y'Amajyaruguru ifite ibibazo tubibahoze mu isengesho ryacu rya buri munsi munyemere rero igice cyacu cya mbere cy'ibyaranze umunsi mateka tugisoreza aha ariko tubabwira ko amwe na kiriziya yose duhimbaza abatagatifu Yuliyani na mutagatifu Bazilisa umugore we bahowe Imana abakaba ari abatagatifu tuzi duhimbaza buri gihe kuri no tariki bakaba arahowe Imana asaga mwaka wa 313 abitwa ba Yuliyani cyangwa se ba Jiriye ndetse nabitwa ba Bazilisa mwese tubifurize umunsi mwiza munyemere rero igice cyacu cya mbere tugisoreza aha nyuma kwifatanya nafutanya bikorwa turagaruka turebera hamwe za nkuru twabararikiye zasotse mu nyamakuru byo muri kizaga turika ndetse n'ibindi reka tugaruke mu mwanya PACIS TV mudatenguha mu gutumika iri ku isonga ubu yabaye igisubizo kubifuza kwamamaza no kumenyekanisha ibikorwa byabo by'umwihariko tuributsa imiryango y'abihaye Imana abapadiri ababikira abafurere n'indi miryango cyangwa se ibindi bigo bitandukanye kugana PACIS TV ikabafasha gutambutsa imbona nkubone ibirori byanyu bityo bigakurikiranwa n'abari mu Rwanda hose ndetse no hanze y'u Rwanda bitabaye ngombwa ngo babe bibereye mu birori ku bindi bisobanuro mwahamagara nimero mubona kuri ekara zanyu arizo 0788 32 96 56 mwese muhawe ikaze kuri PACIS TV muri isanga